Yes, reka twizere ko mumeze neza mwese mudahwema kurikira ibiganiro byacu bya TSG Online TV. Turizera ko mumeze neza kandi cyane. Aho bitameze neza rero no kwihangana niko buzima bumera, ejo nejo bundi kabisa ibintu bikaba byasubira mu murongo. Uyu munsi rero dufite inkuru ebyiri tugiye kuza kubaganirira. Inkuru ya mbere iri ku ruhembe rwacu iragira iti Meddy n'abafana be bari gukusanya asaga miliyoni 6 yo gufata mu mugongo umuryango wa Akeza. Ngira ngo ubushize twagiye tubaganira ku nkuru zitandukanye, ariko cyane cyane twagarutse no kuri inkuru inusubira inyuma y'ibiganiro byacu ragendo zibone. N'umwana wari ukiri muto rero waje kwitaba Imana ajugunywe mu kibido cya litiro 200. Meddy rero afatanyije n'ihuriro ry'abafana be bitwa Inkuramutima, aba murabazi cyane, ni groupe y'abafana b'umuhanzi Meddy ariko utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Batangiye gukusanya rero asaga miliyoni 6 yo gufata mu mugongo umuryango wa Akeza uherutse kwitaba Imana aguye mu kigega cy'amazi nk'uko twabigarutseho. Uyu rero Akeza yari umwana ukiri muto, ngira ngo yamenyekanye cyane rero ubwo yasubiragamo indirimbo yitwa My Vow ya Meddy, indirimbo yakoze amateka. Ibyo ntago ari byo turi bugarukeho. Uyu mwana rero uherutse kwitaba Imana, murambo we rero ukaza gusangwa mu kigega cy'amazi. Urupfu rwe rwakoze ku mitima y'abantu benshi cyane. Urupfu rero rw'uyu mwana w'umukobwa rwamenyekanye mu mpera z'icyumweru gishize. Urwego rero rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwo rukomeje iperereza ku cyateye urupfu rw'uyu mwana rutigeze ruvugwaho rumwe n'abantu benshi batandukanye, benshi bahamya neza bashimangira yuko bishoboka ko uyu mukase ndetse n'umukozi babanaga mu rugo aribo bashaka kuba bari inyuma y'urupfu rw'uyu mwana. Bikekwa ko rero yaguye mu kigega kibikwamo amazi. Uyu mwana rero yapfuye ku itariki ya 14 Mutarama z'uku kwezi turimo, ubwo Mutarama n'ukwezi kwa mbere ukwezi turimo 2022. Rutuyombya rero Akeza yigaga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza, nibwo yari agitangira mu mwaka w'amashuri abanza. Rero kimwe rero n'abanyarwanda bamenye iyi nkuru, umuhanzi Meddy ndetse na benshi mu byamamare bashengwe n'urupfu rwe, aho bababaye cyane harimo n'umuhanzi Meddy. Umuhanzi rero Meddy wigeze no gushyiraho ifoto ye agira ati turagukunda mu marayika mutoya. Rero Meddy n'abafana be mu gufata mu mugongo rero umuryango wa Akeza batangiye gukusanya amafaranga banyuze kuri imwe mu website akomeye cyane bita GoFundMe. Nyuma y'amasaha make rero hatangijwe ubukangurambaga bwo gukusanya iyi nkunga, hamaze kuboneka arenga miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda. Si Meddy gusa ndetse n'abandi mu byamamare bo mu Rwanda batangiye rero kugenda bakwirakwiza izi post z'uyu mwana cyangwa se byerekeye kuri uyu mwana. Benshi rero mu byamamare bamaze kwitabira kino gikorwa. Ntekereza ko ari igikorwa cyiza kandi cyane kizakura no ku mutima w'uyu muryango w'uyu mwana. Ubwo rero bizaba wenda bigeze no ku musozo, TSG Online TV izakora ibishoboka byose ngo ibamenyere imbamutima z'ababyeyi b'uyu mwana nyuma yo gufashwa n'ibyamamare bitandukanye byo mu Rwanda ndetse n'ibibahanze. Amakuru yacu rero ya TSG Online TV tugiye kuyakomereza ku nkuru nziza noneho y'umwe mu bakobwa bazwi cyane hano mu mujyi wa Kigali ndetse no muri East Africa. Rero uyu ni umwe mu bakobwa bamaze kwambikwa impeta ya fiançailles. Rero uyu ni umwe mu bakobwa bazwi hano cyane mu Rwanda. Uyu mukobwa rero yamaze gushinga inzu y'imideri yise Fly Mama Africa. Yatangijwe rero n'uyu mukobwa witwa Pamella witegura kubana akaramata n'umuhanzi ukunzwe mu Rwanda ndetse no muri East Africa, The Ben. Uwicyeza Pamella rero witegura kubana akaramata na The Ben yatangije inzu y'imideri y'imyambaro ikozwe mu buryo butamenyerewe. Iyi nzu rero uyu mukobwa
yayise Fly Mama Africa. Rero akaba yagize byinshi agenda yivugaho. Uyu mukobwa ngira ngo murabizi ko ubushize hasakaye amafoto n'amatse n'amashusho ye ubwo yambikwaga impeta n'umuhanzi ukunzwe cyane muri South Africa no mu Rwanda The Ben. Benshi rero bitabira amarushanwa y'ubwiza buriya baba basanzwe ari abanyamideli cyangwa nyuma bakavamo abanyamideli bakomeye, yaba rero mu bayihanga cyangwa se n'abayimurika. Muri abo rero harimo Uwicyeza Pamella witabiriye amarushanwa y'ubwiza ya Miss Rwanda mu mwaka wa 2019. Uyu mukobwa rero kuri ubu amakuru dufite ubu ngubu aritegura kubana The Ben, wamusabye ko bazabana mu mwaka ushize akanamwambika impeta. Amashusho ndetse n'amafoto mwagiye mubibona ubwo rero yashyiraga ku mbuga nkoranyambaga ze. Iyi nzu rero yiswe Fly Mama Africa yagandije rero abafana be imvano yo gutangiza inzu y'imideli. Pamella yagize ati byatangiye nyine ari ibintu nkunda kwambara, noneho ngo igihe buriya rero uyu mukobwa yabipostingaga byambaye, abantu benshi rero bamubazaga aho yaba yabikuye cyangwa se yaba yabiguze. Abantu benshi bakamubwira ko bashaka rero kubyambara nabo, babimubajije cyane inshuro nyinshi. None rero nyuma y'aho ngaho aza kugira ari igitekerezo cyo kuyikora ndetse akanayicuruza. Rero akenshi yagiye agaruka no ku gihe yatangijwe. Umukobwa rero yagize ko iki gitekerezo kigize mu ntangiriro z'umwaka wa 2020. Ubu ngubu rero mu by'ukuri nta hantu shop iri cyangwa se inzu wakuramo iyi mideli, ariko yatangaje ko hari ububiko buri ahantu. Iyo wifuje rero iyi myenda afite rero abantu bayikugezaho cyangwa se delivery bakayikugezaho mu rugo aho herereye. Ngira ngo rero imyambaro muyikwibona no ku mafoto yacu. Reka twizere rero ko mumeze neza kandi mugenda munogerwa n'ibiganiro byacu. Twifuza rero ko mwajya muduha ibitekerezo by'uburyo twajya tubaganiramo n'uburyo twajya tubagezaho ibiganiro byacu umunsi ku munsi ndetse no ku bwije uko bukeye. Turabashimiye rero cyane kandi cyane. Twizere rero ko muzakomeza kugira ibihe byiza. Murakoze. Njye nitwa One and Only. Reka duhure ubutaha. Iyi ni TSG Online TV.